coach ibitego bitatu kuri bibiri muri rusange ibyo asabye abasore bari byo baguhaye malgré resultat mu mupira amaguru niko bigenda na Algeria yarahitsinze hasigaye umunota umwe nta kindi cyabuze sibye ko habaye marquage mbino nangaha ku gitego cya gatatu coach mu buryo buri tactique bifuzaga ko Kiyovu ikina gute ni icyo ubona wenda APR process twebwe ko twakinye nuko twari tuzi APR ahubwo twari neutralize match ubushize duhinganya 22 bari baturishije hagati natwe rero twabashije kumenatereza hagati kugira ngo tubashe kugumana natwe baro nirako byagenze ni nayo mpamvu wabonye twashyizemo mu cyaba kugura Abedi akazamo wenda mu minota nka 15 ya nyuma coach nago byaba fixe cyangwa se nubundi naragira fitness Abedi ni umukinnyi mwiza wowe wimbaza twari turi kumwe kuri entraînement ubona ko arimo gukora entraînement akavamo akora entraînement akavamo ntagari fitness mbega mari neza ariko ikibazo afite ubundi ni munsi yakaguru umugoro bw'ikirenge iyo akandagiye arababara entraînement akoraga yose yakoraga minota 20 ubundi agahita akora muri kweta akajya hanze kicara urumva rero nk'umutoza ntabwo ahita umubanzamo iminota 90 kuyijera uri wayijeza ariko iminota 2 yonyine irakora ni habuze iki ishyira umuceri hanze twumva ukuntu gakora nta umuceri Algeria yatsinze igitego kimwe harasigaye amasegonda natwe badutsinze ibitego bitatu kuri bibiri niyo mpamvu ubwo bw'umupira ni gutyo bigenda coach wa twagiye tubona kuri touchline no mutoza wa fitness na watanga amabwiriza arya giye na wasigara muri staff urarakisiga kongirije cyangwa wenda n'ibyandi by'umuntu ari kuri bench bisanzwe oya hari igihe umuntu aba yicaye hariya ariko akabona yuko hari ikintu agomba kuvuga kugira ngo nibura ahe message abakinnyi niko byagenze coach wari watakaje mu defenseur wawe navuga ko arumaze igihe agufasha twavuga ko biri mu byatumye utakaza umukino kuri uyu munsi uwe mu defenseur Thierry Mogo amaze iminsi atanakina ariko Thierry yagize ikibazo ariko niyo mpamvu ikipe igomba kugira abakinnyi benshi kugira ngo hari abasimbura hari abarwara hari abona amakarito icyo gihe rero kuri icyo nicyo nta kintu kivuga kubera ko abahari babashije gukina umwanya wa mbere murawutakaje ni mu tekereza ko bisa nkaho birangiye Asigari yari ya mbere yatakaje amanota hanyuma Kiyovu nayo iratakaje Rayon Sports nayo yatakaje twebwe kugeza ubu ngubu nta muntu urabona igikombe nyamukuru twebwe igisigaye nuko tugiye gutegura imikino yindi isigaye Kiyovu ntabwo irava ku gikombe umukino ukurikira no wa Rayon Sports nibande bagaruka muri groupe umukino ubuze iki ku bakunzi ba Kiyovu Sports wenda nyuma gutakaza imikino ibiri ya mbere amanota 5 mbo amahirwe nuko umukinnyi twari dutegereje natwe azaba yabonetse ari we vice captain Seru Mogwari urumva rero azaza kudufasha muri groupe yabo dufite kugira ngo tubone natwe iyo ntsinzi gukinira hanze ya Kigali ahantu umuntu yafata ko ari wabo wa Kiyovu coach byaba impamvu nanone yatuma mwatakarije ni muhanga oya ntago ariyo mpamvu kuko ni gisenyi turatakariza me muri bitare twatakariza ariko ntago ariyo mpamvu kuba twaje hanze ya Kigali nabandi bahakiniraga natwe tugomba kubakinira murakoze namwe